Yaranze iki cyumweru turi gusoza. Muri iki cyumweru Perezida wa Repubulika Paul Kagame yibukije urubyiruko kugira intego ndetse no guharanira kwishakamo ibisubizo by'ibibazo bitandukanye. Ni mu kiganiro yagiranye n'urubyiruko rwitabiriye itorero Indangamirwa cyiciro cya 16. Urubyiruko rusaga 700 rukaba rwarabajije ibibazo bitandukanye mukuru w'igihugu birimo ahanini ibijyanye n'imiyoborere ndetse n'uko urubyiruko rugomba kwitwara mu rugendo rw'iterambere. Umukuru w'igihugu yagaragaje ko nta bufindo buri mu gushaka ibisubizo by'ibibazo ahubwo ko bisaba kugira intego n'icyerekezo cy'uko byakemurwa. Ibyo byose nta bufindo burimo, ugomba kumenya organization, abantu ubayobora ute, kandi ubuyobozi buba buri ku nzego zitandukanye. Uvuga kuyobora urugamba, yes, ariko nta muntu umwe uyobora inzego zose z'urugamba. Get it? Ariko iyo ubishaka, iyo wumva ko ari akazi ugomba gukora, ibindi uragerageza shyiramo imbaraga rwose ukabikora, ndetse wagira amahirwe ukabona ibisubizo biraza. Uru rubyiruko rwanabajije cyane ibyerekeranye n'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu. Perezida Kagame yagaragarije urubyiruko ko bakwiye kwiga uburyo bujyanye no guhangana n'ibibazo aho kubitera umugongo. There are two kinds of people, always, anywhere, anytime. When there is a serious problem, hari ubwoko bubiri bw'abantu buri gihe ndetse n'ahariho hose. Iyo hari nk'ikibazo gikomeye igihugu gihuye nacyo, hari abantu batanazuyaza bagahitamo guhita biruka bagihunga kubera ko icyo kibazo kibakomereye, bakiruka bakagihunga rwose. Ubwo ni ubwoko bwa mbere bw'abantu. Hakabaho ubundi buhagarara bugahangana nabyo. Byambayeho ubwo nari muri abo batagombaga guhunga ikibazo. Ubundi se naba ngihungira he? Gihungira iki? Run away to where? To do what? Avuga ku gukoresha neza ikinyarwanda, umukuru w'igihugu yongeye gusaba urubyiruko kwihatira kuvuga ikinyarwanda kandi neza, abatakizi bakihatira kukiga. Ikinyarwanda usibye mwebwe, hari n'abakuru batakizi, ariko amahirwe yanyu nuko muracyari bato, mushatse mufata vuba. Ariko abakuru bari hafi kungana nanjye batazi ikinyarwanda, urahenda ukavuga ugasubiramo, ariko uzabashyireho porogaramu rwose bajye bagira, ndetse porogaramu yigisha ikinyarwanda bashobora no gukurikirana aho baba bari hose, sibyo? Na biriya byo kuvuga cyane, ntabwo ari cyane, ntabwo ikinyarwanda cyane kibaho, bavuga cyane, urabyumva? Cya na ca murumva itandukaniro? Nta cyane, keretse uvuga gucana, to light fire, then uvuga gucana. Ariko ibya cyane ni cyane. Hari abandi nyamwumva bavuga ntago ibaho, ni ntabwo, nabyumva? Ni ntabwo. Cyangwa abandi bakavuga ngo guhereza, yampereje, ubwo mu rurimi rundi rw'ahandi rutari urw'ikinyarwanda. Uvuga guha umuntu, guha, mpa, namuhaye, ntabwo ari namuhereje. Icyo ntabwo ari ikinyarwanda, ni ikinyarwanda cyahinduwe gituruka hirya no hino hanze y'u Rwanda. CDS nabikubwiye, mujye mwigisha ikinyarwanda no mu forces zacu na IGP n'abandi. Muri iki cyumweru kandi ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, cyane cyane ku ngingo yaryo ya 11, kwa kane w'iki cyumweru turi gusoza, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagize Brigadier General Innocent Munyengango, umuyobozi mukuru wa sosiyete ishinzwe serivisi z'ubwikorezi bwo mu kirere, naho Jules Muheto Ndenga agirwa umuyobozi mukuru ushinzwe guhuza ibikorwa bigamije guteza imbere ikibuga cy'indege cyangwa se Airport City. Muri iki cyumweru kandi hirya no hino mu gihugu hatangijwe ukwezi kwahariwe gahunda nzamurabushobozi.
Bamwe mu banyeshuri bayitabiriye bavuga ko gutsindwa amasomo yabo ngo bagiye babiterwa n'impamvu zirimo uburangare ndetse n'uruhare ruke rw'ababyeyi mu myigire yabo. Bavuga ko bagiye kubyaza umusaruro amahirwe ya kabiri bahawe. Aba nabo mu ntara y'Amajyepfo baganiriye na Radio Rwanda. Amahirwe kuba inzamurashobozi yaraje, kuko iyo bitaba amahirwe umva nasibe mu wa gatanu. Yarambabaje cyane kuko nyine urumva nari nsibiye mbitewe n'uburangare bwanjye. Impamvu nasibaga hari igihe ababyeyi banjye babaga barwaye cyangwa bambujije kuza, bigatuma nsiba amasomo ngasanga abandi bansize. Avuga kuri iyi gahunda, Minisitiri w'Uburezi Joseph Nsengimana yagaragaje ko iyi gahunda igamije kuzamura abana bakiri ku gipimo cyo hasi kugira ngo bazamuke bave ku cyiciro kimwe bajye mu kindi, ariko bafite icyo bazi, hagamijwe kuzamura ireme ry'uburezi. Iyo rero dushyize imbaraga nyinshi mu burezi, bazamuka bo ubwabo bafite ubumenyi kandi bashobora kwiteza imbere bakanateza imbere igihugu. Nicyo gituma Leta y'u Rwanda ishyira imbaraga cyane mu burezi. Rero iyo tuvuga ngo ireme ry'uburezi kugira ngo rizamuke, niyo tuvuga tuti umwana wese muri buri cyiciro arimo agomba kwiga akabimenya. Yamara kumenya ibyo yize muri icyo cyiciro akaba ariho abona kuzamuka. Ni nabwo twanabiganiriyeho na mbere yuko iyo umunyeshuri tuvuze ngo tumuhaye impamyabushobozi, nuko kuko twagenzuye tugasanga ubwo bushobozi abufite. Gahunda nzamurabushobozi yatangijwe na Minisiteri y'Uburezi mu mwaka w'amashuri ya 2021-2022 hagamijwe kugabanya umubare w'abanyeshuri batsindwa ibizamini bagasibira. Kwa kane w'iki cyumweru turi gusoza nibwo ubuyobozi bwa Sena y'u Rwanda Honorable Mukabalisa Donatille yabarizwagamo ndetse n'ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu PL yayoboraga batangaje inkuru y'urupfu rwa Honorable Senateri Donatille Mukabalisa. Uyu ni umwe mu bayobozi b'inararibonye wari umaze imyaka irenga 20 mu nzego nkuru z'igihugu, aho yabaye perezida w'inteko ishinga amategeko, umutwe w'abadepite imyaka irenga 10. Abazi Honorable Senateri Donatille Mukabalisa bamufata nk'umubyeyi wari ufite indangagaciro z'urukundo, ubumuntu, ubwitange, kwicisha bugufi, kubaha buri wese ndetse n'urukundo rwinshi rw'igihugu. Honorable Senateri Umuhire Adri amwibuka nk'umuyobozi warangwaga n'ibikorwa, ubushishozi no guharanira ko ibyo akora byose bigira akamaro abanyarwanda. Ni umuntu wakundaga igihugu cyane, akundaga igihugu, akakubwira ati viziyo y'igihugu nini, ariko akakubwira ati uruhare rwacu mu myanya turimo ni uruhe. Akaba umuntu uzi kwicisha bugufi, ku buryo yaba urubyiruko, yaba umuntu ukuze, yaba abari mu myaka yo hagati, yagiraga ibiganiro byisanisha n'icyiciro ari kuganira nacyo. Twatangiye gukorana muri Sena 2024. Ibitekerezo yatangaga ni ibitekerezo mu by'ukuri bivuga ngo umuturage aravanamo iki, ese ku kibazo iki n'iki turi kwigaho, haba mu nteko rusange, haba muri komisiyo, akavuga bati imyanzuro tugiye gufata irahindura iki ku buzima bw'umuturage, irasubiza ikihe kibazo umuturage yari afite. Mu rugendo rwe rwa politike, Senateri Mukabalisa yari perezida w'ishyaka riharanira kwishyira ukizana kwa buri muntu PL. Abayoboke baryo barimo Honorable Munyengango Theogene yemeza ko arisigiye umusingi uhamye uzarifasha gukomeza gutanga umusanzu mu kubaka igihugu. Ikindi ni ukumva ko ishyaka rigomba gutera imbere. Nk'ubu ngubu twari dutangiye umushinga w'inyubako nini, avuga ati ishyaka rigomba kwishyira rikizana ariko rikanagira n'ikintu cya autonomy mu buryo bw'ubushobozi bwaryo. Avuga ati iyi nyubako izatuvuna ariko nirangira imvune zaba zigabanutse kandi n'inzu ishobora kubyara n'izindi. Ikintu rero cyo kureba kure, iyo ndangagaciro yo kureba kure, kumva ko ishyaka ari ibitekerezo byagutse, kumva ko umunyarwanda areshya n'undi, gukunda ukuri. Icyo yageraga wenda kizanatugora no kwihanganira ibikomeye, akumva ko ibintu byose bishoboka iyo wihanganye, ibintu byose biha igihe kandi bigakemuka. Muri iki cyumweru kandi kwa kabiri mu kigo cya Mutobo cyita ku batahuka bitandukanyije n'imitwe yitwaje intwaro irimo FDLR ku isonga yerereye mu karere ka Musanze, hasezerewe abana 24 bitandukanyije n'imitwe yitwaje intwaro bari bamaze amezi 9 bigishwa kandi bategurwa gusubira mu buzima busanzwe. Muri aba 24 basezerewe, 2 muri bo ntibarabona imiryango yabo.
bazakomeza kwitabwaho na komisiyo y'igihugu ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikari kugeza igihe imiryango yabo izabonekera. Mu barangije amahugurwa abasubiza mu buzima busanzwe harimo abahungu 23 n'umukobwa umwe. Perezida wa komisiyo y'igihugu ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikari Nyirahabineza Valeri yashimiye aba bana bitandukanyije n'imitwe yitwaje intwaro, abasaba gukunda igihugu no kwirinda ibiyobyabwenge n'ibindi. Turashimira aba bana mu by'ukuri baduteranije ahangaha kuba mwaragize ubutwari bwo kwigobotora ingoyi ya FDLR n'indi mitwe yishamikiyeho, mukaba mwaremeye gutaha kandi mukigishwa kwitandukanya n'ibyo mwahozemo. Ubu ngubu ntibakitwa abana bo mu mitwe yitwaje intwaro, ahubwo ubu basigaye bitwa abadaheranwa. Bana bacu, ndagira ngo mbabwire ko uyu munsi mutangiye ubuzima bushya. Mwirinde ikintu cyose cyazatuma musubira inyuma. Mukomeze kurangwa na discipline nk'iyo mwagaragaje hano, murangwe n'indangagaciro ndetse mwize cyane cyane gukunda igihugu cyanyu. Mwirinde ibiyobyabwenge bana bacu, ahubwo mubaha ababyeyi bakomeze babahe indero nziza. Noneho mufashe igihugu cyanyu, muhamagarira abandi gutaha, baba bana n'abantu bakuru. Twese nitubikora u Rwanda ruzagira amahoro kandi rukomeze rwiteza imbere, turangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika twitoreye. Dufatanye twese rero, aba bana bazagira ubuzima bwiza, bazakure neza kandi bazabe abaturage bafite uruhare mu iterambere ry'imiryango yabo n'iry'igihugu muri rusange. Muri iki cyumweru turi gusoza kandi hirya no hino mu gihugu hakomeje ubukangurambaga bwo kurwanya inzoga zitujuje ubuziranenge. Abaturage bo mu ntara y'Amajyaruguru bavuga ko ibinyobwa bitujuje ubuziranenge bikwiye guhagurukirwa kuko bikomeje kubagiraho ingaruka zo kubangiriza ubuzima. Bagaragaje ibi mu gihe mu cyumweru turi gusoza mu ntara y'Amajyaruguru hakomeje ubugenzuzi mu nganda zenga ibisembuye n'ibidasembuye ndetse n'ibyengerwa mu ngo. Abandi bamwe mu baturage bagizweho ingaruka no kunywa ibinyobwa bitujuje ubuziranenge bavuga ko ibyo binyobwa byagiye bibagiraho ingaruka zikomeye. Izo nganda ni ukubeshya, zimwe zengerwa mu biturage, twe turabizi ko zengerwa mu biturage, ariko ibyo byose bagombye kubakurikirana ahantu zengerwa bakazifata. Inzoga biteye ku ntonge narazinywaga cyane, nagera mu rugo kibazo none ugasanga nasoma agacupa kamwe gusa, nakubitaho n'isiga rimwe ataha nikoreye amabuye, asanga ngeze mu rugo none nshwanye n'umugore, umugore akarara hanze. Ngaruka umuryango wanjye wasubiye inyuma, sinje ndazinama no mu rugo kubera kuzinywa na ubwenge bwaratakaye. Aho umwana w'umusore uje kubona ukabona ipantaro yamanutse, ubwambure bwe bwose ukabubona kubera izi nzoga z'inkorano. Ewe zimudufashije mugakora uko mushoboye, izi nzoga mukazica, ahari wenda abana bacu baba bazima. Nubwo bamwe bamaze kwangirika, ariko wenda hari hagira akaruhuka. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Habimana Dominique yagaragaje ko inzego z'ibanze ndetse n'izindi zikwiye kongera ubufatanye mu guhangana n'ikibazo cy'inzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge. Kurushaho kunoza n'uburyo dukorana, uburyo inzego z'ibanze, izindi nzego dukorana umunsi ku munsi, twuzuzanya kugira ngo ba bandi barusahurira mu nduru, cyane cyane bakora izi nganda zituje ubuziranenge, bafata inzoga icyo yaherewe uburenganzira, yasabiye uburenganzira ko azakora ntaba ari icyo akora, cyangwa se akaza kongeramo ibindi bintu agamije gutuma abantu wenda bakunda cyane, baryoherwa cyane n'ibyo ari gukora, ariko mu by'ukuri bibica, birimo uburozi, kugira ngo dukorane cyane twese abaturage, kugira ngo aho ubonye ibintu nk'ibyo bitujuje ubuziranenge biri bwangiza ubuzima bw'abaturage ubivuge, bihagarare, twese tubibone ko ari ikintu mu by'ukuri tugomba gufatanya kurwanya. Nk'ubu baramenye niho nari bukuru umunyu n'isabune, kandi mituweli banyishyuza 8,000, mfite umuryango w'abantu 5 nari buzishyure 40. N'umusoro ndawishyura. Gusa abaturage barakaye kubera ko ari byo binyobwa basanzwe binywera, bemeza ko bitigeze bigira icyo bibatwara kuva na kera hose. Bari gukoresha imbaraga zabo za kiyobozi, ariko natwe ubutaha tuziteranya nk'abaturage, natwe dukoresha imbaraga zacu nk'abaturage.
izihe mama nazahirika biriya natwe tumuhirika gwe hariya kubera yuko ibi ngibi twese biradutunze urumva kandi nta muntu byishe twese nta muntu biratera uburwayi nta n'urakorora ngo nukubera byo nituzi ngo babimeneye iki nituzi ngo byakoze ikihe cyaha nukumena gusa ariko ahandi byica abantu ariko twe muri uyu murenge nta muntu birica ntago aba aribyo ahubwo haba harimo iki haba harimo abagizi ba nabi babiroze babyangije zindi niyongera kuza akamenera undi nawe yamusimbukana ni ingufu ze baturusha ko tuzajye kuri leta dukorere umuvugizi ibyongeyeho ikigage cyasabiye mama nanjye nicyo nasabishije murebe kuntu mudufasha ibintu birakomeye ubu tuvugana bansohoye ku 8 kuri mituweli none hano twakavuze ngo turimo gukura amafaranga n'ibyo mafaranga 8 tubibone ntago biri gukunda iyo batekereje ko batazabasha kwigondera ibinyobwa bifundikiye bumva bababaye kandi twebwe rubanda rugufi ntabwo dushoboye kugira gute kunywa ziriya nzoga zipfundikiye nta bushobozi twe twabona ntabwo twabona ahubwo uragira ngo tunywe amazi twe dupfe n'ubundi birangi nta n'ikindi numva bakibashaka gusa umuntu yanyweye amazi arapfa amazi y'umugezi ubu umuntu ungana utya nanywa amazi y'umugezi 2 3 simpe ubu dushoboye kunywa amazi ntabwo twaba duhagaza ntabwo twaba dufite akagahinda ariko kuba duhagaza n'agahinda kuko bidufitiye umumaro twese hamwe muri rusange umuntu mukuru kugira ngo azanywe